Ufite ubwoba ko azakwica? None se umuntu yagusanga hano ntakwice. Yakwica akakurangiriza none. Ni mu murenge wa Kimonya kagari ka Buruba ho mu karere ka Musanze. Tuhageze nyuma y'iminota 10 umugabo witwa Sebakara Kabubu amaze gutema no kurandura insina ziraho mu Kamusoni Chantal akodesheje maze uwo Kabubu amaze gushyira hasi izo nsina yadukira mu Kamusoni amukubita zimwe muri izo nsina amubwira ko niyibeshya akavuga ko yatemye insina azamutema amaguru none bunaraje aje amanukiye hari aje guca insina yatemye ya mbere arayirandika atema ni ya kabiri arayirandika abaravuze ngo nugamba ngo nzaguca ibyo birenge ubwo hasigaye abaravuze ngo hagarara ngo nguca kabi ngo hasigaye ngo nangutemagure ubwo rero umuhoro yagukaragiye hariye abantu baramubuza ahita nkubita insina mu mutwe ngo si ubwa mbere y'ukabubu atera umuryango wa Mukamusoni adasize no guteza umutekano muke muri bamwe mu baturage batuye muri aka kagari ka Buruba ibibazo birarambiranye uyu mugabo azaga avaga mu mudugudu yasinze akaza agatera kuyu mugore w'uyu mugabo dore nari labuge mwaniwe niyi nsina niwe bo noneho yongeye hari n'igihe yamusanze hari aramufata mutimbura hasi umugabo arihorera cyaje kumurega none bigeze igihe nyuma ashode kuyu mugore ngagiye kumutera dore nibwiye ngiri bo arongera hari umusaza witwa Ndekezi hariya ntagajyamaga nanje ubwanje arambiraga ngo nigafakare kane gose nabandi bose barabyumvaga n'abaturanye ngamba none rero ahamagara uyu mubyeyi ati rero izi nsina ndi gutema nuzabivuga nzakubona amaguru wabyumvaga bivuga ndi hano mu rugo uyu ntacyo avuze uyu ngo nyine uyu yaratetse aha n'inyuma atabizi ko ari kuzitema oya ni hano yari kuzitema biteganye umbwira ati izi nsina ati izi nsina ati dore ndi gutema zina nsina ati nuzabwira Korodina nzakuvuna ngo maguru Sebakara Kabubu ushyirwa mu majwi n'aba baturage ko abateza umutekano muke ubwo twagiragaho ibi byabereye twamusanze ari gufata bimwe mu bice by'insina yatemye abikubita hasi n'umujenya mwinshi mu kumutunga mikoro za radio na televiziyo flash yatubwiye ko bamubeshyera guteza umutekano muke umva umuntu umutonyi wa hano ngaha neza umutekano muke ukumva nimba bose bazi ko nteza umutekano ubafite baguha makuru uyajane naho nta mutekano bari kukubeshyera bari yambaye ngo bidi batambeshya no se n'uno ndi guhakana mu gihe twakoraga iyi nkuru hari bamwe mu bakozi b'umurenge wa Kimonyi bagaragaye inyuma y'abaturage ubwo twari turi kubaganiriza ngo ari nabo bahise batanga raporo ku murenge kuva ubwo inshuro zose twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimonyi ntiyatwitabye ndetse n'ubutumwa bugufi ntiyabashije kubusubiza gusa ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze umuyobozi w'aka karere mu butumwa bugufi yaduhaye yatubwiye ko ku bufatanye n'inzego z'umutekano bagiye gushaka uko bafata uyu Kabubu maze bakareba impamvu ituma ateza umutekano muke mu baturage adasibye no kwangiza imwe mu myaka y'abaturage byose biraguma muno mwose ni mu kwa pete ni mu kwa pete yose bazungu noneho Umuhoza Honore Flash TV mu murenge wa Kimonyi ho mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.